Nu se gusigă, uite, va iau cu o vergirină.
Sigur e? Ufte va nu cobuja vechi, o zic de obiceiul. Are poți să ne ajute? Ufte a venit se, vreau go imga nici, aba hei gibeși, va ia imcu vorar. Nu, nu, nu arată nimic, cu imga. Nu bando undi imga, cu nume mura. Nu mă iei din hați, va să trăvai. Un vagal ne mangam bogubiri cu mițenzani. Sigur. Nimba vai cine nu așa cam urulul. Uran suzugura nga byemera ugasuzugura nde ugasuzugura nde ariko shangazi wanje masenge wanje umushyire hasi ibintu byo kumwimenyereza icyambere ntimungana urumva ngiye yumbwiye utugambo menye uko nduje ariko masenge wanje umushyire hasi sibyo ese utugambo mubwira no to urumva ngiye ngira utugambo ko ngira amagambo ngira utugambo nawe ugaho utugambo urumva uremye mu tugambo Mwese mubwira iki? Ndakubwiye ngo asima njye nanga kuburana na nyoko rusha. Ndakubwiye ngo ntago nshaka utugambo bwira shangaze. Hari ikindi? Njye mubwira amagambo. Karisa. Ubu nagucomeka ino gaze nka gutwika kintu. Urutukero. Ibyo nakubwiye abyumvise? Ariko uzi ko ubunuka kandi unkuruta. Nubwo ndumukozanye uzi ko njye nkuruta. Nayo byo kumbwira shangaze. Mwese shangaze yaburangisha iki? Ahubwo uziko njye na shangazi wawe uziko wasanga tunangana kuba mungana ntago bindeba icyo mungana ntago kinde cyo mubwecyo nuko atari mu rwego rumwe n'urwuri muri ane shangazi wandika umukozi wacu icyo kintu nacyumva masenge uri kumwumva se kuba umuntu aba ari umukozi bagomba gusuzugurwa cyangwa gukora ntabwo musuzuguye ndakubwiye ngo mushyire wimumenyera nyine mese mushyira sindamuteruye my god karisa Nu ngiye niwo twarwangira ngo nakomera kurwana na ngo nateguka kubita ariko ngiye se ubwami ni mushyire hasi wigeze mbona mutere byibuze cyangwa utugambo ugeze n'urwo musinge nzajya mvuga amagambo umva nabi gusa nta kindi nakubwiye ngo wimumenyera ntago mungana uko byumva hanyimenyereza nzamumenyera rwose atanyimenyereza nzamumenyera gute nimba ari byo none niba udashaka mumenye nawe uzambwira ajye gabanye tiko nakavuye Acum la viscoana cu amuzaza. Urmează să te arăți de la gen. Nu se cuva cuvarim cu amuzaza, nu vei cuza consozugua. Ziva. Chiar va cuvri. Nu e Ivan. Araza cam grijonic. Now u cam grijotic. Boss a cam grijotic. Nu o îngoni bari aia monici chiar. Wa jobite Shinanga magambo gira umva ngubwire nico nakubwiraga narwo najyaga inama nawe nakumenyeshaga umvugisha amagambo menshi Nwari se kwakaza ngo kujya kumfungira ipesi y'ishati yafungutse nge nkakora nako Zibanga warunaze Kandi mukanya rwo gukina hakubwiye kucyafungutse Wabwiye ko bitari mu kazi Ka Kubishyize mu kazi kandi shako nakemeranye nagakora vuba Na no mushara nakwishyuza Wajufungiye yawe sanaye ko yakunandi. Sibo ngonyi cyari cyubonye. Wa rugo. Ama suzugura sha. Ubuko mu homo gawo hanye nduru. Ese ko mu rugo numva atuje. Ah, si yo bakarateza urusaku yimye yo tuje agomba gutuza. Aguranye ubukeje. Ay, uki. Ayo nimba ngo bacumuga ni mu Kinyarwanda ngo. Kibazo sindi umunyarwanda bacumuga ni mu Kinyarwanda. Wemba ngo karyoshye ngiki ngiki. Wo mugano urawuze? Ntabonze. Reba no mbanze nkurebe neza. Ai văzut tu vocan? Gingara, nu am văzut nici sau cu tăci vai. Nu, nu. Deba. Am acasă eu să le iau fata. Ești la cumut cu oare? Îngoi da niște. Vara de joi oare?
cyangwa aracyakongeza inde ngiherwa ikiza sha nago ndo umwana ibiba bibera muri inzu byose mba mbizi ngira nyine bimeze bite kubera icyo amakosa yose wayafashe ukayishyiraho nimbe kubwira se nyorereze yikorera mwe yakoze mvukana n'umunyamufuti ku isi no mu ijuru mbega umusore mbera aracyakongera Asa nyongera ibiki kuba njye nurira byarangiye kandi amakosa yabaye hari hagati yacu n'ukuri rwiyagarura ntabwo kurakuza ayi vanisha ayi sinyamumenyerero kuko ntera stress gusa wakagombye kuba rwose ari wo ari njye wiki nicecekere gusa nyine na Ese wagira ngo ngende mbwire papa ngo ayivane ngo arani ngo bose ngo iki bose ko yakuvuye No uburenganzira bwe nubwo mubimisha byose nubwo mutabimbwirana na birota urumva ugira ajya baba bagucomeza ahubwo muri n'abana beza muranitonda sibyo akamubwiza ukuri hari n'ahantu mbagarukira reba guhera ku wa mbere kugera kuri ndi wa mbere uriya mu mere ntiyambara aba yabunuje aca waca ubuse dada batekereza ko ubundi mutari abantu nurangarukiye se nyuma y'ibi byose karagagurukanye biranga kwifata sha iyo uri kubivugura yansetse ngo baranshutse ngo bafashe ko ayiva ntibamufata ku ngufu ahubwo uvuga ngo yorosoraga uwabyukaga mbyuka hese nari ndyamye ubwo mwabikoze atanze muzamuhungu nimba wasitorije insetse iyo uri kuvuga kuriya ngo bagufashe ku ngufu Ubu nse tari njye nkureba niho wabuze izindi nkuru bara niho wabuze ibyo uvuga Ntabwo wasebye ukabura nawe cyungire Ntsemejwe n'iki Suburiya mwana zaba ari igitsi cyacu we Tore umuvandimwe wa Nzamvukana nawe se cyane rwose Nawe tuzatuvukana zaba ndabashangazi we nzaba ndi shangazi we Nabuze babyarana ba mama wabo se Nibyo wakoze n'ubundi warungurutse aho wavuye mbajya uvuga usiga utaza kumbwira ibintu byinshi cyane ugasanga turabipfuye umunani isa n'uba ufite zikiza uba wumva nyine warakoze igikorwa cy'abagabo yego ese hari imbwa ipfa kubyara nta mbwa ipfa kubyara ese uriya hari isano ko wowe wabonye azi hari isano mufitanye wowe nta mbwa ipfa kubyara irabwagura Chata kuwa mwiki. Bro. Yo. Mwiza vites. Fresh one. Mwiza fresh. Kwereka udaherukana siporo ngera icyuma wana abaye nk'ikigori iki ntabwo se mpano uva nkubwire ikize tiapa ikize urashaka iki ntangiye kwigira se nuzo ntangiye kwigira se ko nese kunamenya ko nese twapanze iki twapanze iki ikize twavuganye yuko nyenge gukina za deal twakinnye naho kankura bya bindi ariko byo warengeje wambwe kuzanyishyura kandi nakeka sinabigukeneye bari kwabyifuzaga niba yewe ko bigize ibintu totose oya amafaranga ze nahari mana wabonye ibira bintu byawe nagize nare nahishiye nibyo byari bikomeye ndagupesa mana yewe iva nafashe bibiri njya dodose isuje ko ngwanga imana aya ko nari no kansuzo gutu yena kubwiye ngo agozera ndoma umbarira amafaranga umuntu cyumereze uciye bucinjura abana bafana yafata sabundi mu kwa rimwe kofi ya mana nakora ikintu nakora ifata nande Aya mafaranga yose urayamara mana? Mana nakoze ikintu wifuzaga w'inkinisha. Ubu ngere ibintu nagiye kwigira ibyo byose. Sura amafaranga gahe mana? Mana. Mana ugiye kugwa amafaranga n'undo yanyu mana nyuma niwe ongera kuza ikintu uzi vura bintu byari bingeze. Fata nyina amafaranga. Aya mafaranga gahe mana? Sko wagira ngo uri gukora muri beka mana? Mana njye ndabivuga se. Oya ngo ni wajyamanye nawe inshuro rimwe ebyiri eshatu warangiza ukamereza ubufaranga. Gusa ngo ngaya ngo wishye wakwishima. Okay reka nkwereke basi reka none nyabike. Nese kuwanza amafaranga.
amafaranga agaragara mara none se amafaranga agaragara ariye nako yabona ndushu umujinya mane kandi nkubwira ese nge yari umujinya afite ko ari ufite umujinya mane ntabwo ngo kuri graphrene se peti usiga mfata gutya mwana reba yewe usiga mfata gutya mwana ari kureba ukuntu umfashe ndekura aiva ndekura ngamereza amafaranga rero nese ubwiye utinye gukamba nese kutangiye kumbwira nabe nge ukeka ko nashaka amafaranga yanjye nese ntabwo ngo yamafaranga kandi peti usiga ubyimbye ubutwe usa ko mwarugize urusa ko muri gupfa iki hagati yanyu eh mapfuye iki wiki se shangazi wowe ko muri mubiki twa turi kuganira abandi baganira bavuga ngo nguranye bahuka ngo ugeze ute nese ntabwo ari yafashe ko ndebo bwenda bwe cyo fari nese reka nuko yavanye ambaye meze mucyo ariko eh cyamure gupfa cyakigore icya kigore cyanyu ngewe hari umugore cyanyu naso geze shangawe wangira mu karisi karisiti reka ndi hafi yose nabikurikira ngo nyihera makuru cyo ngo kunda nabikurikiranaga bahapfuye cyo babagenda ngo ya gute amagara cyamo ntuzo gura kubera ko munsi ni mwumbwiza bureka kubafata ku mubwiye mu kwanda gutyo yamo hano avuge mwe mutera ubwo bani mureka mbira icyo muri gupfa nanye ihi kivuga ngavuga iki ubu ngende hagati yanyu nk'umubyeyi wanyu ngiye mwumve nduce eh ivuga icyo ivuga iki ngiyewe nduce yego ubundi inda ya makeshyurwa bitanu none umwege mukubi numara gukuba mukemura ikibazo mufite bugomba bitumvikanye kana n'ikindi n'ikindi icyo mvuze barakize n'ese urumva bari gufinda ari ikintu dupfuye aho n'umuntu mugeze kuri gategori yo kugura indaya ntabwo uza amagambo yakara nawe urikumvirana ntabwo maze kuyumva amagambo yakara turaba dupfike ndumvirana sibyo kandi aravuze ngo indaya ya make igura bitanu byumvikana umwe muri mwe yaguze indaya sibyo tuzikuye ubu twebwe ko twihaye koko twaye urabona twagura ibyo bintu uriko ntawe twika inzu ngo aheshe umwotsi bana banjye ndabategereje umva nanjye ndi kumwe namwe umva ndi nkivunja mu kirenge ndahari ya mpamvu tujonze undi wabaye muri gatera nshakira amafaranga nayo mana ungabanye wo mu nzu n'ibyo by'amagara ako petrus gawe warabyimbije umutwe ngo rutwe nzarugabanye Nu, uzubyanye ndi twavuganye ibyo byo kuganira na papa n'iki twaraganiriye nabimubwiye bose bahari famiye yanjye yose yari ariko maze kubimubwira umuntu wenda ntabwo yigeze ansubiza nabi cyangwa agira gute gusa nabonye nta kintu yambwiye nta kintu yigeze gusubiza ikintu yanshubije ariko buriya wasanga yarabyemeye papa hari igihe abanza gutekereza ku bintu buriya nsanzwe bose wasanga yarabyemeye cyangwa yanze kukubabaza ngo aguhakanire atabishaka papa ntabwo ajya apfa guhubuka papa buriya yari acyari kubitekerezaho aha reka tubyizere ko bizaba byiza mfite icyizere ko bishobora kuzaba byiza kubera ko ntabwo bishobora kubitandukanya erega bebe ari ikintu utareba uriya mukobwa afite ijambo muri uru rugo cyane wowe mukobwa ari utwite uriya rega ntabwo nubwo yaba afite ijambo ntabwo ari nyir'urugo yaje nsanga hano rega uko bizagenda kose nashaka guhangana ahubwo bizarangira ari bo bizize ndabyumva nyine wowe ushobora kuba ufite ubwoba ko uguhangana kwanjye nawe wowe ndabwo ushobora kubigenderaho ariko humura uko bizagenda kose njyewe intambara nzayirwana kandi nta muntu uzapfa kumbasha oke nta kibazo niba ashaka ko binamera nabi bizamera nabi ariko ntabwo nzemera kubaho kimwe